Nawe ujya ubibona, eh? Kubera? Uri mwiza. Chéri, ni ukajya ukabya nawe. Mu buzima nta wundi muntu unyuzuza atari wowe. Ariko nawe umaze kubyibuha. Reka reka si. Umaze kubyibuha cyane. Ese si ibyumvikana nyine? Erega ngufite byose biraboneka. Ukabya wowe. Ndi gukabya? Eh? N'agapira Ah, kamaze kuba gato. Reka reka, kamaze kuba gato gute se sha? Gute? Urabona umaze kubyibuha cyane. Sure. Ariko urabeshya, chéri wanjye. Akaba yose. Niko uri ikizubazuba rwose. Nawe urareba. Uzi ko hari igihe niherera nyine, kumwe wiherera umuntu utamubona, nkahita nicinya icyara, nkahita mpereza Imana icyubahiro. Chéri, urarengeje. Ni ukuri urambereye pe. Ntabwo ushobora, ntabwo wabyumva, eh? Kandi urabizi ukuntu ngukunda. Yego. Ah. Yego se. Ndagukunda. Reka reka sha, nanjye ni uko, ni ukuri. Ndabibona. Yego, ariko umwenyura neza sha. Noneho aya mazi Tuba nivumbura. Oya, ntabwo. None se niko bimeze? Ni ukuri hari ukuntu ndeba rwose n'ibibazo nkahita mbyibagirwa, ni ukuri da. Ibibazo? Nyine hari ukuntu umuntu atekereza, arumva utuntu twinshi cyane tukamujyana kure, ariko iyo unsekeye byose bihita birangira rwose, mpita numva nguwe neza. Noneho wagerekaho ijwi ryawe ryiza rimeze nk'iry'abamikazi, mpita numva nuje. Chéri. Oui, eh. Ariko Mana. Urabyanze. Iyo, oya, ntabwo nabyanga sha. Eh, subiza isi, subiza. Shiraho. Yego. Thank you. Nawe nyishyura. Yes. Nyishyura. Oya, ntabwo wabimbwiye. Nanjye nyishyura, urakoze sha chéri. Reka njye ku kazi pe, ni ukuri udatuma nyine ubuzima burangirira hano. Akanya. Uzi ko unjyana mu ijuru neza neza nkibagirwa isi. Karibu. Sawa. Ko wicaye wenyine? Madamu? Hari ibyo ari gutunganya. Ndashaka kumureba. Ntabwo umuzi se? Oya. Eh. Ntabwo muzi, nshaka kumubona. Eh. Siko kuva washaka ntaramubona, birabyara narangiye. Birumvikana. Chéri, We. ngwino hano, hari umuntu ugushaka. Umuntu ninde? Iyi ni Moto. Ana tubone yavuye mu kidamu cyiza wowe. Meze neza, chéri. Sayimbazo. Meze neza. Meze neza. Ariko Yabaye uzi no gukenyera. Yesu we, icara. None se? Sawa. Meze neza. Ndabona munaberanye da. Nuko nyine. Meze se? Ah, meze neza. Yewe, nuko Mana, ikigore cy'abandi. Sami, urya neza mwa. Ah, nuko nyine. Mvuga ku mazi yo kunywa, urafite inyota. Ruri kwaka. Si ugize inyota muri iki gitondo? Ah. Ubu urakunotishije rero, uraje uzabikora. Aha. Iby'abagore sinjya mbimenya, reka nigende. Sigare muganira. Nyasha nyasha. Umeze ute se? Meze neza. Ngo. Wowe wari umeze ute? Nari meze neza. Uri kuba watuje cyane nawe, ubonye ugahera. Wagize ukadusura ubundi. Shawe ni mfite ikibazo pe. Kijyanye n'iki? Ase kuko tuvugishije ukuri, reba imyaka mvuga. Ariko uzi ko umukobwa arengeje imyaka 28 aba yakumiwe. Ese icyo ni cyo kibazo ufite? Shawe, wowe wagize amahirwe. Ubwo igihe Nta muntu bavukana uzi we. Reka. Arahari. Oya, ni muto. Ni gatoya. Ubura amanota. Nshobora kubikora mba numva banza ujyane igikombe cy'umupira. Ariko nawe inkuru ufite aho ntizishira. Tekereza ko njye nta mugabo nkeneye se? Muzajye muryama ntimusigire mugirana urukundo n'umunsi n'umwe. Mandwa za mama, ntuntenguhe. Winnie, ko watinze se? Aya, ntabwo natinze, hari utuntu nari ndi kubanza gutunganya. Sha, basa neza. Ntabwo cyane. Ntabwo bisanzwe imboroko, ariko banza gushaka umugabo hari ikindi kintu kitakiyongera mu muntu. Oya, ntabwo ari cyane, nawe bikaba. Urasa neza cyane pe. Ugana ibiryo. Bine. Ugana ibiryo ra. Bibaye iki? Wari untunuriye gutyo hose, wari nirutse. Ufite ikibazo cy'umutwe? Tumva amasereri. Cyangwa uratwite? Ndabona ubona nzi ikibazo ufite. Samu, Oui. Ngwino mani gusezere ntahe natinze. Aha, watinze. Eh. Bayi, ndagiye. Bayi, bayi. Umeze neza ariko. Tuzasubira. Yewe, aho ngaho duherekereza. Iki? Tumva amasereri gusa. Uraza gukira. Urababona ari uko waraye ijoro. Bimeze bite se? Urabona bimeze ute? Impamvu ndi kubyibaza nuko mbona inkweto nta gutera shiraje, sibyo? Nta ipasi, dore ukuntu bimeze. None wowe ntabwo ari kubyikorera. Amasogisi nayo mbonye hariya, surara ndi bwambara iki? Ariko ni wowe yambara. Eh? Ni wowe yambara, wakagombye kumenya niba asa neza cyangwa asa nabi. Mbese ubundi nsanzwe ntarabimenyereye. Nakuzaniye iki? Wanzaniye kuba umukozi wawe. Mbese si usanzwe ubikora? Ndi umukozi wawe njyewe se? Ntabwo uri umukozi, ariko ukwiriye kujya ubimenya. None se hari undi wabikora hano ko nta mukozi turazana? Nyine usaza n'umukozi ajya abikora. Wowe se? Ntabwo ndi umukozi wawe ariko. Ko noneho nta kibazo ufite? Iki? Urabona hari ikibazo ufite? Ntabwo se Winnie, njyewe ndi kwibaza ni wowe uri kumbwira gutyo cyangwa? Sha, ni njyewe pe. Urabona nahindutse? Basi genda untegurire icyayi ninywe nigire no ku kazi nywe. Ariko teremusi iri hariya. Kandi wa mugore we, njye reka nkubwire, sibyo? Basi ubaha yuko ndi umugabo, sibyo? Icyo kintu ucyubahe cyonyine. Yuko ndi umugabo, ugenda unegurira icyayi ninywere. Nushaka amasogisi n'izo nkweto uzihore, ndabyambariraho. Wabyutse usanga he? Uburyo utari gufata gaze ngo uyicane uteke cyane. Ubu ushinzwe gutunganya icyayi, noneho ngiye None ubwo ninjye ubishinzwe. Yego. Ako we ni njye, mbabarira umbwire. Chéri, reba hano. Sharagabanya. Nyine reba hano. Amagambo n'imiteto. Reba, wabaye iki? Urabona n'abari Ni wowe se narinzi? Njyewe nsakuriza. Ntabwo se ibintu uba ukora uba uri sérieux, cyangwa ibintu uri kunywera ntabwo ari sérieux? Urabona nari sérieux, ubwo wenda ndabona wagira wataye umutwe. Njyewe nataye umutwe? Cyane, ndabona. Utangiye kubonamo umutamutwe se? Ndabona n'ubwonko bwagiye ahubwo. Utangiye no kunyurira, ariko ye. Uriya ni igiti. Umva, reka nkubwire, genza makeya. Abagabo batangiye kuba imbwa rero nuko batangiye. Ngo ndimba? None. Uravuze ngo ndimba njye? Reka ndeka. Mwereke se aho mbera umugabo. Ntuzi si hehe se? Ariko se reka nkubaze. We. Reka nkubaze, muri wowe urumva ubwonko bukora neza? Ahubwo wowe ubwawe ukora neza. Ntukomeze kunzanaho ibintu by'ubujura aho ngaho njye Wifashe wo mu biturushye. Oya, genda se. Reka. Genda wowe. Wambobo w'umugabo. Genda imbo, genda imbo njyewe. Ntambonera. Genda imbo. Ko gasa. Ndasaba. Ukabona wagira ni n'umugabo ko kareshya gusa. Ubundi uyu muntu nzamugenze kandi ibi bisatsi igena, ibi bisatsi igena nabica aha ni isoni. Kareshya nko munsi y'ipine. Cyangwa wa mudage. Teka mbobo. Undi hano habuze igiti. Urangira suti. Cyangwa ashaka Kandi reka nkubwire wa mugore we, hari igihe uza. Ushobora gukomeza kunkubita ukarara muri gereza. Gereza se? Gereza ibiki? Ni ibyo ngibyo uzajya wikangisha se? Wantwara se iki? Ntarwoye wasanga. Utanantunga mu jisho wowe, nta soni? Jya imbere se, genda. Yongegera sikumenyera. Genda ingegera, genda ingegera, genda. Nuse kuba muri iki. Jya urandebye mbona n'ingegera. Ndeka umukobwa se. Kandi iki ngiki ndakomeza ngikubite. Sundi cyanyweye ibiki? Nanyweye ibiki? Njye nanyweye ibiki? Nuse wanyweye ibiki? Ariko uyu mugore ni shitani, ni abazimu bazutse. Va imbere wagiriye. Mva, ndeka se nyine mve imbere. Ntusanze hano wowe watumutse ukajya iwawe mbese. Genda imbesi. Ukamenyera n'undi munsi. Ariko se ibi ni ibiki? Mwoka byaramwera hashaka agasuzuguro, noneho kari kwasana nibi. Genda cyangwa usubire iwanyu ujye kwa. Va imbere wagiriye sike. Kwa Abagore baragunurisha umureta uriye igiti.